Umugabo rimwe ngo azamure. Yo, reka tubare imbere kano karirimbo. Ye baba we, ibi birakabije. Ye baba we, ukugenderera abandi ntabo ntubasige. Reka tubasengere mu izina rya Yesu. Uwiteka Mana, Aya mashyiga y'Imana ntabwo ari ay'Imana y'umuntu. Urakomeye cyane. Tumizaho mugenzi wawe aze hano, ntabwo nyuzwe. Berwema mubahizi cyangwa cy'ishongoro ndamugushenze intwari ndambuka. Hello. Turi Intare Protocols. Dukora serivisi zitandukanye: ubukwe, anniversaire, bridal shower n'ibindi bitandukanye. Udukeneye wadusanga kuri nimero ziri kuri screen yawe. Veda, hindukira urebe Clemence, mubwire ngo burya ni wowe kara kanjye Imana yari yarandemeye, ni wowe kagufwa kanjye nari narabuze, ni wowe watumye ngendana ubumuga bungana gutya, none ni wowe uje kuzuza imbavu zanjye zari zarababuze. Oho, oh, mbega we! Mumbwirire ngo ni wowe watumye nterera imisozi, none uyu munsi wa none umusozi natereye ndaruhutse kubera yuko nkubonye. Navugaga inka, ariko ndashaka kubabwira amazina yazo, kandi ntabwo ntinda kuvuga kuko nzi neza yuko muzizi amazina cyane kundenza, cyane cyane ko bamwe twararagiranye, abandi twarashoranye tujyana mu rwuri, abandi tujyana gushora. Inka zacu muzi ko zijya zanga gushoka mu kibaya cya Nyabarongo kuko zitinya abagore baho bajonika ubugoro. Hanyuma ikindi murabizi, inka zacu zijira abantu bazicyaha bazikebura, kuko ntabwo zijya zigira amahane, zigira ituze. Inka y'Imana irakandagira amabuye agatutubikanagira ku marembo, ikavumera nyirabukwe n'abakazana bagasiganira ku myugariro. Henda bwiza buzira irenge, henda bwiza bushira irora. Ndavuga inka, ndavuga inka, ndavuga inka nanywereye amata, ndavuga inka nashiraguye umwuma. Data arambwira ngo mwana wanjye, dore ndakubona wiriwe ku musozi, wiriwe uragiye. Ariko kandi umuzungu nawe yaravuze ngo mugomba kujya mujira igihe, kubera yuko iyo inka zatinze mu mataha zishobora guhura n'abanyazi. Data nzizanye hakiri kare kugira ngo zidahure n'abanyazi. Wankorera mu ruhanga ukamesha umugisha. Urakoze data. Hanyuma mbabarira ukore no kwizihiwe umesha umugisha. Urakoze data. Harya aka ngaka ni kamwe. Uvuga ngo genda ukore. Ngende nkore. None se data, n'ubushize ko nakoze, ubwo ngubwo kuko bivuze ngo ngende nkore rimwe gusa? Ii, ukagira Imana. Urabizi ko ndagirana n'abandi bashumba, ntabwo nanywa njyenyine. Murakagira Imana, muragahorana amafaranga. Hanyuma kandi natambutse ngeze na hariya, ngeze n'aha ngaha mbona dawe namwe mukwiye kumpesha umugisha. Mwankora mu ruhanga, uruhanga rwanjye rukayaga nk'uko rwanyu ruyaga. Iyo murakoze. Maze data, iyi nkuyo yanjye babarira uyikoreho, nayo yikoreho rwose, urakoze cyane. Hanyuma rero murabizi ko ngira barumuna banjye na bakuru banjye, ntabwo narya ngo mbacure kandi narigishijwe. Muze namwe kubampera tuno. Murakoze dawe, Imana ibahe umugisha. Aya mashyiga y'Imana ntabwo ari ay'Imana y'umuntu. Ikindi izina rihamwimbirwa n'abahanga, ikitwa imarirwa mihigo ya Ruhanda bugingo. Narata bugondo bwa mana bwiragira bukicyura, bwagera ku ntama bukavumera. Ndarata indende ndemba rugamba rwagiza bigarama, ngabikandagira ibiti bigaturika, amabuye agatutubikana. Yanze ko byagira mu gihuru nk'ejo ibihunyira bitazayihuma hejuru. Yanze gukamirwa mu rutoki ngo idatonyangirwa n'amagazi ikanduza amagaju. Mame nkawe navuga ruti ruganda rumwimiriza inkozi nyura ku mugahagazi rwa migogo ya rubaramanwa. Ni inyamibwa ibanza mu ngamba, n'impanzi intwari zigomba, n'ingoro basingirizamo impeta, n'impuruza z'imurambi, n'isake rugema ndunguru, n'isata y'imesarwango, n'imigogo rusumba mutwe munyana ruteza mbuga, n'isonga abahizi batinya, n'ibirindi ya rutikanga, n'imungu ibyuruka igitugu, n'umutwe ndegamaro, inamutsa y'inka z'ibihoro, n'inkiko ya mihogo, n'amatatazi guhinyuka. Navuga Yesu hagati y'amakona n'amakombe y'inkota bigwi, n'imbona naho bayikema mu kwita umuntu inkomangwa, inkozi y'abanyabihogo. Nta mudatinda ko tukumfura ihamije intambwe nyamugaragara mu gitaramo, nkaratutwa ngataka ubutore, nyine imbaraga n'imbaduko ikaba inka y'urukundo. Muye amashyi muryango mugari. Mwiza nk'undi bishyikiriye inkuyo, harimo imbagara itera nk'imbaraga, harimo umukunde, harimo n'umuhurura, kugira ngo abasore banyu bajye bakomeza guhururira abakobwa b'iwacu. Urakoze urakabyara, urakoze kumita ku minyezo n'aka gasa n'ubwatsi bwazo, ndabihuriza mu nda ntibitumvikana mbisore. Zikama rwira irihamije ibiraga rwa mirindi ya ruziramuhimendera abahizi ntingana bitashebuja w'imanzi. Naguze mutagira impumu n'iki kigoro nyabihogo, nibara impama z'urukara, nibiratifuga amahame, niko nteze ku mugambi. Ni urugamba umugongo rusibye muganzanye, nisiro kwisha umugereka namugeze mura none ageze makabose. Ngiye mwiza rero abashumba twagiye icyaha cyo kubonesha no gucuruza ibijumba by'abandi. Ariko Yesu avukiye mu cyaro turababarirwa. Nkundira munkorere kuri iyi nyobozo itazongera konesha, ubundi mumite ku myezo. Urakoze rwose, ndayishyira hagati y'imbavu. Hano mushiki wanjye yafashe guca icyarire, undi mushyira akangaka. Urakoze cyane. Tumizaho mugenzi wawe aze hano, ntabwo nyuzwe. Berwema mu bahizi cyangwa ikishongoro ndamugushenze intwari tambuka. Mugende mumbwirire niba mutubwiye amazina y'inka mujye muyaduha, ariko amahamba yo turayumvise ni amahamba. Hanyuma ubutaha nimutubatumiza mu gitaramo nk'iki mujye muduha amazina y'inka. Murakoze. Murakoze cyane, murakabyara zindikije. Reka dukubere amashyi batahira. Mukaraza mwiza akomeza azamure. Rumunaka we n'abasaza bawe basigende, naho nyoko kubyara shenge aziyambaza nde. Fetasite nawe ngira icyo mwibwirira, nyemerera nawe usige ku biro by'umubyeyi agukikiye, maze nanjye nkubwire ikindaje ishinga amasaha atarahuza imyambi. Urukundo rwuzuye umutima, mbe mubyeyi wambyaye, jyewe ukurore nyoko wakubyaye, kumuteye irungu shenge umusigiye nde. Reka mvuye ko nsubitse narangije, kuko mvuze ko ndangije naba mbeshye, kandi ejo cyangwa ejo bundi nzasubukura. Njye nsanzwe ndi umwari wa rudatinya wa rudakanga inganzo nagabiwe na gihango nyikoramo imigeri zose. Ndi umuhanzi ukunda guhanga guhaga byo biragatsaba. Ndi nyiramusizi utari umusizi, ndi nyiramusizi utari umusigano, ndi intore idatoragura amayugiti. Njye ndi igikaka, ndi igihanga, njye kundeba no guharazanya inzovu, ndi rukana zinanage, ndi nkubito y'intwaza abafozi inyamibwa batijana. Njye ndi ruti ndi rutikura rwa mutemura rwa mutikanga rwa nyirabukeye rwa bushereye kuramutsa. Ariko se muraho neza mwokagira Imana n'amafaranga. Ni umusizi ndetse wiragiye Marianne, murakoze. Reka twongere tumukomere amashyi. Zamura yanjyana. Umugabo ari mwe ngo azamure. Yo, reka tubarimbire kano karirimbo. Ye baba we, ibi birakabije. Ye baba we, nubahiteho mukiza we, umva uko baganya, ukugenderera abandi ntabo ntubasige. Reka tubasengere mu izina rya Yesu. Uwiteka Mana, aba basore barambuye kurara banditse umunani, barambuye kuba ingaramakirambi, barambuye capati za buri munsi n'ibishyimbo. Bagirire neza, ubaremere abakunzi beza mu gihe cyiza gikwiriye. Tuzagushimira mu izina rya Yesu, amen. Vedas. Hello. Turi Intare Protocols. Dukora serivisi zitandukanye: ubukwe, anniversaire, bridal shower n'ibindi bitandukanye. Udukeneye wadusanga kuri nimero ziri kuri screen yawe.